Position. Iyo wikora ukagira imyaka igera muri 35 utari wava hano, wowe wumva utambangamiye? Eh? Iyo wikora ukagira imyaka 35 utari wava hano, uba wumva utambangamiye? Bangamiye nk'iki se? Njye ibiryo byawe sindi koza amasahani, nakuvunishije ibiti, ikibazo ki? Reka nkubwire, n'ayo masahani nanjye nayiyogereza, ariko shaka umugabo uva hano ugende, ngewe umaze kundambira. Ariko ufite imyaka ingahe wowe? Imyaka yose nawe mfite n'icyari mfite n'imyaka 5, umaze kundambira. Ningenda tuzabyibuha, ningenda tuzahita ukungane nanjye. Ariko uzi imyaka ufite wowe? Ese ubundi wowe nta nubwo ujya ugira ubwoba? Nk'iki? Reka nkubaze, abakobwa bose mwavukiye igihe kimwe, bose nta n'umwe ukiri wa, ariko wowe uracyicaye n'ibyo byombo ntabyogereze, rega uzagira. Rero umupira wawe rwavumba we, ntukamenye nzaguca. Ndakubwiye ngo shaka umugabo uve hano. Niba ushaka ko duterana induru, ubimbwiye. Wageze ukamunshakira ukamunzanira. Haguruka tugendere ko ntatamukuzanira. Genda umuzane muri uru rugo. Nutse ufite ikihe kibazo wowe? Urantunze, urangaburira. Papa hari ibyo yambwiye cyangwa mama? Uzi ko hari igihe papa yigeze kukubona akagira ngo uri umugore we? None wowe ndimo nakubwira ati genda kurya. Ibibazo, ndagukubitira hano wa mwana we. Uhankubitire ko njyayo, nushaka unkubita unyice, ariko ibintu ndi kukubwira nibyo, nimba Siba rero. utabyumva. Nabyumvisha. Va hano nyine ugende. Ushobora kumamaho. Nayaguhaye nanjye. Akira oze ibintu. Nyine genda uve hano. Byoze nyine, byoze. Nyine reka mbyoze, genda. Nanakababariye, nanze no kukavunisha wakakoresha. Va hano ugende ujye gushaka umugabo. Mbabarira, ntabwo nshaka gukubita umuntu muri iki gitondo, uranyumva neza? Reka nkubwire rero nanjye, papa arakubana akakwitiranya n'umugore we, ubwo rero. Ariko uwo mugore uvuga uzi ari nyoko? Nyine ni mama, nese wari uzi ko mvuze wowe? Bose biragwira. Ndibyara mwene na muhima, wowe uri ishyano hano muri uru rugo. Ishyano rikurenze ni irihaye? Nakoze iki se? So nsanze mushotora. Reka nkubwire Ayisha rero, ushaka washaka umugabo, kuko abakobwa bose Abagabo bari mwavukiye. kubisiga adakwiye. Umva, ndakubwiye ngo tega amatwi nkubwire neza ubwire, nushaka ushaka umugabo, kuko ibyo ntibindeba, ariko ni uko umbangamiye ahubwo. Umubangamira uzagenda imbere yawe. Ahubwo wowe wagakwiye kugenda, kuko njye sinari nagira igihe cyo kugenda, none wowe warakigize uranakirenza. Ko numva ushaka umugabo kumva ko wajya ukamushaka ukansiga muri uru rugo. Genda nyine, wowe wagize igihe cyo kumushaka, ureke kumbangamira. Mfite, urayizi ubundi barandya. Ndayizi nyine. Ingahe? 35, none uracyari ahangaha, kandi abandi basigaye bashakira kuri 18, wowe uragatowe. Wamvuye imbere ntakumenaho ino basi y'amazi wa mwana we. Uragatowe. Ariko ubundi nkukubise twarwana tugahangana. Ariko reka nkubaze nawe. Cyane ukuzi ko ufite so haragushyigikiye. Reka nkubwirane, si ukuvuga ngo aranshyigikiye, ugomba kuva hano ukagenda. Kuva mu rugo rwanyu? Rwacu. Rwanyu? Wowe wubatse ino nzu? Sinayubatse, ariko hano ni mu rugo. Mbere yo gukwiza ukuri, ahubwo bari bushime nzayivamo ndabishaka. Uzayivamo. Igihe ufite kuyanga. Oh my God. Urwana se wararubyaye? Ndihira ishuri, urangaburira, ndahira uburiri, ukora iki? Uwo mwana afite ikihe kibazo? Sayisha se wenda kuva muri runo rugo. Mbese kuva muri uru rugo urashobora kumushyira hejuru? Ayisha agomba gushaka umugabo. Kugira ngo usohoze mukire nashaka umugabo. Amushaka nyine ave hano. Ngukire nyine. Ariko se reka nkubaze, kuva kwirirwa yose ibyo mbangamye mama nabibashimisha, Ayisha wowe ugomba kuva muri runo rugo ukagenda. Mama se na We nta n'ijambo ufite. Umuntu ahubwo se nangwe na Ayisha wese ko ugiye kugira imyaka 40 utari wagenda? Ayi, reka ndeka kugutonganya, uyu se we yabaye iki? We wabuze ikira ko muri beza mwabuze? Ubu wabyutse mu gatondo ushaka kuducyura utubwira ayo makuru? Nakubwiye ngo ceceka, wowe nta kintu umva. Ariko reka mbabwire, ibyo mushaka muzabibona. Ubundi mwarerewe mu babikira, ku buryo muba mutegereje kuzaba ababikira, mwakoze iki? Ariko uyu mwana wo wagira Nakubwiye ngo wowe cecekere. Ariko urimo ari madari. Ibaze nk'aka kantu kari kuncecekesha. Udaceceka. Ase nde wagutumye ubundi kuri twebwe? Ntawabantumyeho, nuko mumaze kundambira. Tukurambira sura dutunze, waratubyaye. Nawe uri Ni umukobwa. nkaho mbatunze, ndi umukobwa, ariko icyayi. Wowe igihe umukobwa nyine nawe uzashaka. Nzamushaka, ariko nyine sinzagumirwa nka wewe wumye ahangaha nka nyirabasare wo kuri gaso wahetse umwana mu ngutiya. Ariko sha ndababwiye, njyewe nkota ndababwiye. Ikinyoni kigurutse kitavuga bakita igishwi. Reka nigende kandi ngaruka mwese mwavuye mwazinze utwari, ku buryo buri wese ndasanga icyumba cye urufunguzo yarujyanye. Sure. Tureke ibyo byose ngaruka byahereye kuki kugira ngo bakubwire amagambo angana kuriya? Undi Imana njyewe asanze hano ndi kwiyogereza ibyombo, ati: "Ariko ubundi wowe uzahera mu koza ibyombo, ibi byombo nanjye nabyo uzasohoka hano ugiye gushaka umugabo." Ndamubwira: "Genda umunzanire ngo ucare njye kumugushakira." Nta jambo nigeze mvugana nawe, sinamuhamagaye. Umuntu ararya, ntituzagenda ngo abyibuhe. Amasahani ntitunamuvunisha, turanateka. Afite ikihe kibazo?